Nibyo koko intambara y'igihugu cy'Uburusiya ndetse n'igihugu cya Ukraine ikomeje kugwamo abaturage benshi ndetse bagiye bayikomerekeramo, abenshi bayipfiramo ku buryo bukomeye cyane. Bivugwa yuko inkomere z'abasirikare zabaye nyinshi ku buryo bukomeye ndetse uyu mwaka, ndetse bikaba bivugwa yuko guhera mu kwezi kwa kabiri ibiro cyangwa se minisiteri y'ibigo nderabuzima mu gihugu cya Ukraine cyangwa se abaganga muri rusange bo mu gihugu cya Ukraine bahuye n'akazi gakomeye cyane. Nibwo rero ejo leta ya Kiev yaje gutera intambwe ikomeye cyane, ibasha kuba yashimira abaganga babaye hafi y'igihugu ndetse bakaba barabashije kuba baba ku rugamba ku buryo bukomeye cyane. Inkomere z'abasirikare zagiye zihura n'ibibazo, zikaba rero zarabashe kwitabwaho n'abaganga b'i Kiev mu mujyi mukuru w'igihugu cya Ukraine ndetse no mu bindi bice bigiye bitandukanye. Ni mu gihe abaganga rero Volodymyr Zelensky perezida wa Repubulika ya Ukraine yabashe kuba yabashimira ku buryo bwihariye ndetse ku buryo burambuye, ahejo yababwije amagambo akomeye cyane ndetse ababwira yuko bazibukwa mu ntwari z'igihugu nk'uko bagiye bigaragaza ku buryo bukomeye cyane, bagaragariza urukundo rudasazwe igihugu cya Ukraine. Ni amagambo rero yavuzwe na Volodymyr Zelensky, ndetse nk'uko mubyumva Volodymyr Zelensky akaba yaraje kugenda ahereza amashimwe cyangwa se imidari abaganga babashe kuba bakigaragaza neza ku rugamba igihugu cya Ukraine gihuriyemo n'igihugu cy'Uburusiya. Ibintu bikaba bikomeje guhindura isura ku buryo budasanzwe. Reka nkwinjize ku munsi w'ijana na 17 ndetse mwibutse ko iyi ntambara ikomeje guhindura isura ku buryo budasanzwe ndetse ikaba ikomeje kuba intambara ya kandare karabutaka ruturi, ikaba ikomeje kuba intambara ikomeye cyane. Hagati aho ngaho Volodymyr Zelensky ejo akaba yarateye intambwe ikomeye cyane yo gushimira abaganga babashije kuba babana nawe ndetse n'ubu bakibanye nawe mu rugamba akomeje guhanganamo na leta y'Uburusiya. Ibintu bikaba bikomeje kugenda bihindura isura ku buryo bukomeye cyane ndetse bikaba bikomeje kugenda bigaragara yuko abaturage b'Abanya-Ukraine bakomeje kugenda bakomerekera muri intambara, abandi bakagenda bayipfiramo. Ni igihe amagana n'amagana y'abana ndetse ibihumbi n'ibihumbagiza by'abaturage b'abasivili ndetse n'abasirikare bagiye batandukanye babashe kugwa muri iyi ntambara abashe gukomereka, rero aba baganga bakaba baragiye babitaho. Nta kindi ngusaba ni ugukanda subscribe n'ugakora kuri iyo buto y'umutuku ndetse ugakora ukazogera notification cyangwa se amamenyesho byacu bikagenda bikugereraho igihe. Volodymyr Zelensky perezida wa Repubulika ya Ukraine ni mu gihe rero ejo yaje kuvuga amagambo akomeye cyane, aho yavuze ati reka mbashimire mbikuye ku mutima, reka mbite intwari z'igihugu, reka mbite abitanze ndetse n'ubu bakitanga ku rugamba. Ni benshi mwagiye mugwa kuri uru rugamba ndetse bagenzi banyu babashe kuba bagwa hano, babashe kuba bagaragariza urukundo rukomeye cyane igihugu cya Ukraine ndetse bagaragariza urukundo abaturage ndetse n'itaka rya Ukraine. Mwagaragaje ishyaka rikomeye cyane kandi n'ubu muracyarigaragaza. Ati ubu nibwo bigeze ahakomeye kandi mbona yuko muri abantu b'intwari cyane mukomeye. Ati abaganga bo mu gihugu cya Ukraine mwese mbashimiye mbikuye ku mutima, niyo mpamvu nifuje kuba nabahereza ishimwe ndetse nkabaha n'imidari muzagenda mwibuka ko mwabaye intwari z'igihugu. Ati urugamba rurarwanwa ndetse bamwe barurwana mu buryo bugiye butandukanye, hari abaturage bagaragariza umutima igihugu cyabo ndetse hari n'abagaragaza yuko batitaye ku byo birimo biragenda biba. Abo ntabandi rero ni abaturage bari mu karere ka Ruhansika bamwe na bamwe ndetse n'abandi bari mu karere ka Donetsk bamaze kuba bavuga yuko badashaka kuba abaturage b'igihugu cya Ukraine ndetse bikaba byaranaje kugenda bivugwa na Vladimir Putin, aho yaje kuvuga amagambo akomeye cyane agira ati abaturage bari muri Donetsk ndetse n'abandi bari muri Ruhansika bagiye batandukanye bifuza icyitwa independence ndetse yo kuba bava ku gihugu cy'Uburusiya cya Ukraine bakitwa abaturage b'igihugu cy'Uburusiya. Ni mu gihe bino bice nkubwiye bikomeje kugenda bivuga ikirimi cy'Uburusiya ndetse bakaba bakomeje no kugenda bigisha amashuri ndetse y'Ikirusiya ku buryo bukomeye cyane. Abo rero Volodymyr Zelensky yabise ibigwari ku buryo bukomeye, avuga yuko abo ngabo nta rukundo rukomeye bigize bereka igihugu cya Ukraine. Ati biba bigoye rero kubona umuntu yitanga ndetse intambara yaba mu gihugu akakomeza akazi ke, kuko ababona yuko rero baragaze aribwo agomba kuba yazitanga ndetse akaba yakereka igihugu ko bari kumwe. Ati n'intwari nkamwe rero nkaba nteye intambwe ikomeye cyane yo kuba nabambika umudari w'ishimwe. Aba baganga rero mu gihugu cya Ukraine babashe kuba bashe kugenda baba ku rugamba ku buryo bukomeye cyane, bafasha icyitwa indembe zigenda ziboneka yaba mu gisirikare cya Ukraine ndetse yaba mu baturage bahura n'ibisasu bigiye bitandukanye bikabasha kwa
kuba byakangiza ubuzima bwabo. Ibi ngibi abo baganga bakomeje kugenda babikurikirana ku buryo bukomeye cyane, bikaba ariyo mpamvu rero Volodymyr Zelensky, perezida w'igihugu cya Ukraine, yateye intambwe idasanzwe yo kuba yagira gutya akegera abaganga akabahereza umudani. Ndetse ibi byaje kuvugwa yuko ari ukubakomeza umutima no kubongerera icyizere cy'uko ubuzima muri Kiev cyangwa se mu gihugu cya Ukraine cyose muri rusange bugomba kugaruka. Nk'uko nawe yaje kuvuga ati, tugiye kuva mu kitwa amaganya ubwo twinjira mu munezero ukomeye cyane, ati tubashe kuba twagaruka mu buzima, kugarukana n'ubuzima bw'igihugu cyacu, ati cyongere gisugire kibi igihugu gikomeye, ati kuko tugiye kurwana umukutirizo mu mpera z'uku kwezi, twizeye ko tugiye gusubiza inyuma bidasanzwe bya nyabyo by'imitsi, ndetse tukaba tugiye gusubiza ingabo z'Uburusiya inyuma ubice zagiye zifata. Ese icyo kibazo nayo koko wakibaza ku buryo bukomeye cyane, uyu mugabo azabishobora cyangwa se bizamunanira? Ni ibintu benshi bakomeje kugenda bibaza, gusa abareba ntago biyumvisha ko iyi ntambara y'igihugu cya Ukraine Volodymyr Zelensky azabasha kwirwana ku buryo bworoshye cyane, mu gihe rero ateganya kuba azinjira mu biganiro mu mpera z'uku kwezi. Mwibutse ko habura iminsi 11 ngo uku kwezi kwa gatandatu nk'uko yabivuze kurangire. Ese mu minsi 13 arimo arategura iki? Ni ikintu twese twiteze kureba hagati ya Kiev ndetse na Moskowa, bikaba rero ari imijyi ibiri ihanganye cyangwa se ibihugu bibiri bihanganye. Buri wese arimo aribaza nk'uko amagambo yaje kuvugwa n'umugabo bita Volodymyr Zelensky koko azashyirwa mu bikorwa nk'uko yagiye abisezeranya abagabo cyangwa se n'abaturage b'igihugu cya Ukraine, yuko agomba gusubiza ikitwa Abarusiya inyuma. Bikaba ari ibintu rero bikomeje kugenda bihindura isura n'intambara ikaba ikomeje kugenda ifata urundi rwego, mu gihe kuri uyu nguyu wa 18 ibitero byakomeje kugenda bigabwa mu burasirazuba bw'igihugu cya Ukraine, ndetse umujyi wa Severodonetsk ukaba ukomeje kugenda ufatwa byimitse bya nyabyo, ndetse ingabo z'igihugu cy'Uburusiya zikaba zikomeje kugenda zigarura ibice bidasanzwe. Vladimir Putin rero avuga yuko we ikitwa ibitero by'Uburusiya bitazigera bihagarara mu gihe igihugu cya Ukraine kitari cyemera imishyikirano hagati ye nawe, ndetse kikabasha kuba cyareka akabaho icyitwa referendum. Ndetse anavuze n'ijambo rikomeye cyane ku munsi wo kwa 17, ni kwa gatandatu kwa gatanu w'iki cyumweru, aho yaje kugenda avuga amagambo akomeye agira ati, ntabwo Ukraine ibyigenderaho ari byo twe tugenderaho. Ati intambara bita ko ari intambara yaje kuba yashorwa mu gihugu cya Ukraine, ntabwo ari intambara ubwo n'ibikorwa bya gisirikare. Ati kandi n'ikindi bagenda bavuga yuko impamvu twaje kuba twatera igihugu cya Ukraine ari uko gishaka kwinjira mu muryango wa NATO. Ati byo oya, ntabwo ari byo, ahubwo twebwe turimo guharanira abaturage bashaka ubwigenge bw'uturere tubiri, ni Luhansk ndetse na Donetsk. Tukaba rero ari uturere dukomeye cyane mu burasirazuba bw'igihugu cya Ukraine. Utungutu akaba yaranze kuduhara perezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky, akaba yaravuze ko ari uturere atakigera arekura habe na gatoya. Vladimir Putin nawe akavuga ati ibikorwa bya gisirikare bizatuma uturekura, ati kandi uzabikora. Mu gihe Zelensky we yamaze kuba yatangariza isi yose yuko yiteguye kwinjira mu biganiro bidasanzwe, ndetse ibyari ikitwa intambara ikomeye mu gihugu cya Ukraine akaba yiteguye ko igiye guhoshwa cyangwa se igiye kurangira mu mpera z'uku kwezi kwa gatandatu. Reka tubitege amaso turebe ese koko ibyo biganiro bizaba, ndetse buri wese akaba ari byo bintu akomeje kugenda yibaza ku buryo bukomeye cyane. Reka mushimire, reka musuze, reka mwifuriza kugwa neza mu bwenge, Imana imigisha ikomeze kugenda ibana n'aya mu nkuru n'ibiganiro tugenda tugutegurira.